Major. Mugeze wa musore Nuza Jack Reacher yakomeje kujya ahamagara, bikaba agaca ku call kuri sergeant. Sergeant agamagara kwa Major Tana. Here now. Ati ni muri office, mugeze ni inshuti ye, ni Major Tana. Dad. Abavugana na mugenzi nane na ex Major. Ati ndimo ndareba hano ku meza, hano wakubise umutwe w'umusivile umena imeza. Ati yari isaha mbi kuri njye. You. I've Ati ibibazo burimo. finding it. Lord. Umugabo ateka yose aba yisabira ari futi, nta aderesi agira, yavuye mu ijobu. Thinking maybe I owe you dinner for what you did. Ati wenda ikintu numva urimo uraza usanga urimo uranyishyuza ko ntigeze gusohokana ngo dusangire ibya nimugoroba. Oh. Dinner. Wow, nabyo ubyibuka ni byiza. Conclusion. Ati rwose simuka ngo ujya kuri conclusion basekamo. To DC. Uzaza ryari muri District of Columbia? Well, then I won't hold my breath. Ati ntabwo nabyihanganira. Breath. Ati ntabwo nakwihangana rwose kukubona. You're not saying anything. Ah, nizere ko ntacyo uvuga. I'd like you in person. Ati ariko ndumva rwose byaba byiza tubonanye njye nawe maso ku maso. Mugenzi barakundana. Which way are you leaning? Ati niyo nzira, ati uzahure ku marembo. Kill me. Ati byose ntuzabikora. I'm not worried. Ntabwo nahangayika ku bw'ibyo. Worry. Just a little. Ariko ujya urahangayikamo gakeya, nta nubwo ari ibya danger.